Muzi yuko hari inyenzi ziri mu gihugu zafashe abana bazo zibohereza ku rugamba kujya gufatanya n'Inkotanyi. Ku itariki ya 22 Ugushyingo mu 1992, mu nama y'abagize ishyaka rya MRND ryari riri ku butegetsi, Dogiteri wo Mugesera yavuze imbwirwaruhame Kamenabihu, ashishikariza Abahutu kwica Abatutsi, ababwira ko bazabica bakabacisha muri Nyabarongo, bakabasubiza iwabo muri Etiyopiya. Ba muvoma yacu twese uko duteraniye hano, ngira ngo ijambo ribuvuge muranyumva. Ndababwira ibintu bine gusa. Mu minsi ishize nababwiye ko twanze agasuzuguro, n'ubu turacyakanga. Ibyo ntabwo mbigarukaho. Uko nitegereje imbaga nyamwinshi twese duteraniye hano, biragaragara ko icya mbere nari kuvuga nari nkwiye kukireka, kuko nari ngiye kubabwira ngo mwirinde umugeri wa MDR irimo gutamba. Igisambo Twagiramungu yagiye kuri radiyo kuko ari perezida w'ishyaka, ariwe wayihamagariye ngo agiye kuyicira CDR, irahamutsinda. Imaze kuhamutsinda, mu matagisi hose i Kigali, abarwanashyaka ba MDR pese n'ibyo byitso by'inyenzi barakonje pe, benda guhera nawe ubwe ararigisa, ntiyasubira no mu biro yakoreragamo. Ndababwira ko uwo muntu ishyaka rye ryataye isaro, bose bagira ubwoba bahita bapfa. Kubera rero ko iryo shyaka hamwe n'andi bafatanyije, kuko ari ibyitso by'inyenzi, umugabo urimo witwa Murego ageze i Kibungo afata ijambo aravuga ati: "Twe dukomoka ku Bahutu kandi turi Abahutu." Baduha kapfuna umuheto ushaje z'Abahutu bari nandi, bararakara bamwe barahwera. Minisitiri w'Intebe witwa ngo ni Barisenga Shitani cyangwa Iyaremye, simbizi, afata inzira n'icyangugu ngo agiye kubuza Abahutu kwirwanaho, Abatutsi babatega za mine. Mwabyumvise kuri radiyo, maze bamuha urw'amenyo, namwe mwarabyiyumviye, ata umutwe n'abarwanashyaka be bose n'amashyaka bafatanyije. Ubwo rero murumva abo bantu bimaze kugenda gutyo, mwiyumviye perezida w'ishyaka ryacu, nyakubahwa Jenerali Majoro Habyarimana Yuvenali, ageze mu Ruhengeri avuze ikinani kiragaragara, ba bandi bahita bajya mu mva. Murumva rero umugeri w'abo bantu ko bahwereye, bateye umugeri bumvise u Rwanda rwose, n'abo mu yandi mashyaka barimo kuyavamo bagaruka mu ishyaka ryacu kubera ijambo ry'umukuru wacu. Umugeri wabo rero urundwa umubi. Icyakora uko tungana dutya, ndabona turi benshi, nta n'aho bawunyuza, baratigisa. Ibyo rero ni icya mbere. MDR n'amashyaka bifatanyije birimo gusamba, umugeri wabyo muwirinde, ariko uko nabibonye n'urwanda ruzabageraho. Icya kabiri nawe bakeneye kubabwira ni ukutavogerwa. Muvaho rwose mujyanye iryo jambo rivuga kutavogerwa. Mbe wa mugabo we, nawe wa mubyeyi we muri hano, harya umuntu azaza yicaye mu rugo rwawe ahannye, wongere wemere ko agaruka koko? Muzi yuko hari inyenzi ziri mu gihugu zafashe abana bazo zibohereza ku rugamba kujya gufatanya n'Inkotanyi. Ibyo ni ibintu mwiyumvira muzi. Icyo gihe ni ukuvuga ko twebwe abaturage bagombye gukorera, tugomba kwikorera izo ngegera tukazitsemba. Ibi mbibabwiye mu manyakuri nk'uko byanditse mu Ivanjiri. Igihe muzemera ko inzoka iza kubarya mukayireka ikabagumamo, ntimushira. Genda kumenyesha ko bajya muri Etiyopiya, ko tuzabanyuza muri Nyabarongo mukagerayo bwangu. Na mbere. Na mbere y'ijambo kandi, Abatutsi babanje kwicwa mu 1993 ndetse no mu 1990 muri komine ya Kibilira. Nyuma y'ihanurwa ry'indege y'uwari Perezida Habyarimana, hagiyeho leta yitaga iy'abatabazi. Uwari Minisitiri w'Intebe Jean Kambanda nawe yavuze imbwirwaruhame yashishikariza Abahutu kwita Abatutsi, maze ababwira ko nta muntu ukwiye kugenda adafite imbunda, ko nta muntu n'umwe utakwiye gutunga imbunda, ko imbunda atari iz'abasirikare gusa. Namwe zirabashaka, zirashaka kubamarira ku icumu, kuko aho zigenda zizenguruka hose, mu Mutara, mu Bugesera, i Kibungo, muri Gitarama, mubona ko abaturage bagenda bahunga, abadahuza zikabica. Mugomba no kumenya kwirwanaho. Niyo mpamvu twasabye ko abaturage batozwa ibya gisirikare, bagashirika ubwoba. Bakubita isasu ntubunde, imbunda ntikomeze kuba iy'umusirikare gusa, ngo nuyibona ukuke umutima ugire ngo irirashisha. Ntabwo imbunda ari umusirikare gusa, umuntu wese ashobora kugira imbunda ye. Barasa nawe ukabarasa kuba ufite iyawe, nanjye mba nyifite buri gihe ngiyi. Gutinya none se ziriya nsoresore z'Abatutsi bagiye muri FPR mubona babarusha iki? Babarusha ibigango? Nyuma y'imbwirwaruhame zitandukanye zikangurira Abahutu kwica Abatutsi, hatanze intwaro mu Nterahamwe kugira ngo bajye guhiga Abatutsi babicire kubamara.